Bimeze bite? OG OG kabisa, fresh tu. Kumwe na Fiston, ndi kumwe nande? Ndi kumwe, uri kumwe na Lucas Mani tu, Byiringiro Lucas. Ese Lucas, bambwiye ko uri umuhanzi, ufite iki mu gikoni? Njyewe man, mu gikoni mfite ikintu cyitwa umuziki tu. Mfite Cyangwa se umuziki. sha abantu twumve ibyari. Kambatemo ntabirenze, ntabidanje. Ah. Ngo kuri kushe muhora mujya mu magara, ntimushaka gushyira amabara, abana b'abandi mwabagize nk'ibiwara, ushaka kuzana icyana ukagishyira bara. O amaniga yawe uhora uyabwira ngo ni sara, ushaka gusarisha bara. Mama wawe yahoze kuri tara, ahorana impano yo kuvuga ngo umwana wanjye azabe tara. Nawe ibiyobyabwenge byarakwishe, byakugize charas. Amaniga ahora akubwira ngo ni fara. Ibyo byose uhora wikora mba mbona ari swalab, uhora utera ibikampa. Man, boss ndumva mpamagaye tu, ndumva mpamagaye. Man, ru boss ndumva mpamagaye, ewana job nyine tu. Ni job, ni job. Job ni job. Job ni job nyine tu. Njye ndumva nacika tu. Fresheri, fresheri, fresheri.